ejo biriye baharasa ibisasu biremereye rwa ngombwa ko nakatanyama zimwe zinahunga zihungira igoma zihura na military police yabo nayo ikazisubizayo barashwana bararasana ko barasaga mu kirere ngo babakange mu gihe barasanaga ibisasu bitangira kwikubita igoma nabo babikubita mu madefense y'abasirikare mu Barundi cyane cyane Abarundi aho bagiye bashinga ibirindiro byabo. Raura origine. Komera muri Uramutse neza. meze neza kabisa. Ndabona igitondo kiramutse neza rwose. Ndabona haramutse umucyo. Goma noneho ngo bari kurira yo kwareka bakatanyama n'ababafasha. Goma buriya rero irimo ibintu bibiri bimeze nkaho navuga ngo bitangaje. Icya mbere ariho ubwicanyi bwa buri munsi. Yego bwa bwizi wa zarendo. Ngira ngo ejo hari undi muntu bishe saa 12 umukongomani bita Izere bamusanze iwe mu rugo. Nabonye abakongomani batangiye kwandika ngo iminsi yo kubaho kwabo igoma ngo n'amasaha 24 ngo yarangiye. Ngumva mujya ndavuga ngo esperance de vie iminsi ni imyaka 67 cyangwa 100 Yego. igoma ngo n'amasaha 28. Urumva ziriya wa zarendo abaturage zamaze zibarasa ko zibarasanye zije gushaka ibyo zisahura. Birumvikana. Icya kabiri rero ni uko umujyi wa Goma M23 irimo irabarasa uko ishaka mo rwose kohereza amasasu n'ibibombe biremereye. Aho rero niho nshaka ko tuganira cyane kuko ejo byaravuzwe cyane ngo abantu bapfuye bamwe ngo ni abasivili abandi ngo ni katanyama abandi ngo ni abarundi bimeze bite? Oya ntabwo ari abasivili rwose no n'abasirikare ba leta. None se wenda reka dufate wenda nkaho noza Sadeke ifite ibirindiro byayo urumva barashemo nabo barashemo ibibomba yaraza mu bambiro. Yego. None se ko bavuze ngo apfe ngo umwana w'imyaka ingahe ngo n'umugore abo bagore baba mu nkambi ya gisirikare. Ntabwo bishoboka. Urumva hari igihe abantu batanga itangazo baza bakinyuramo. Niba ari mu kigo cya gisirikare barashe ikigo cya gisirikare kibamo abasirikare. Ejo biriye baharasa ibisasu biremereye rero biba ngombwa ko nakatanyama zimwe zinahunga zihungira igoma zihura na military police yabo nayo ikazisubizayo barashwana bararasana ko barasaga mu kirere ngo babakange. Mu gihe barasanaga ibisasu bitangira kwikubita igoma nabo babikubita mu madefense y'abasirikare mu Barundi cyane cyane Abarundi aho bagiye bashinga ibirindiro byabo. Urumva mu rwego rwa gisirikare nka kuri imijyi iba yararangije kugotwa bari gukomeza kubaca intege. Yego. Barabarasa bakabaca intege bakarushaho kugira inkomere batabasha batari bubona imiti yo kubavura ko imiti imeze nk'aho yagabanutse. Ubwo si no Alo? kugira ngo babure intuza, si no kugira ngo babuze kwisuganya. Cyane nyine byo nkubwira byo nagiye kukubwira uko ubarasa utuma ntabwo babona umwanya wo kwisuganya ntibabona umwanya wo gukora inama niko barushaho kwiheba noneho niko barushaho no guhura n'abaturage batangira kubashyiraho igitutu. Yego. Urumva abaturage baba bariho mu ubwo buzima bubi bicwa buri munsi ibyo kurya nabyo nabonye noneho batangiye kuvuga ngo babuze ngo n'inyama zo kurya. Abandi barabasubiza ati si mwe mwazimariye se aho zaturukaga za masisi na rucuro mwazijyagaho mu kazirasa muzi ko muzazibona. Ariko kiri cyo kikwereka nyine ubwo umuntu aba avuze n'inyama ni ibyo kurya muri rusange. Yego. Urumva igisigaye rero ni uko buriya baza gukora repri generali imijyi rwose bakayita pe kuko M23 ari hariya mu bambiro ari n'igoma mu mujyi M23 ubu ngubu bifite ubushobozi bwo kurasa ibisasu rwose. Iyi ntambara ya militari na katanyama ziri guhunga yo iraza gucura iki? Iriya rero iri iraza kurangira barasanye kuko buriya gufata militari ukayishyira hano ku rugamba ku basirikare nka bariya bari desespere baba bameze nk'abihebye biragoye ko militari yabafata. Niwabafata ngo ujye kubafunga kuko urumva we militari urabafata utari ku rugamba abandi bavuye ku rugamba baruhunze baba bacanganyikiwe
nubundi n'ejo byabananiye ko basubirayo kuko batangiye barasamuga mu kirere n'abandi bakarasa mu kirere. Ikiba gisigaye ni uko banarasana hagati yabo, kandi kurasana kwabo byo ntabwo ari ibintu byabitunganye ko muri Kongo abasirikare bararasana rwose. Iyo ntiza bimwe mu nzira nziza y'ifatwa rya Goma y'umuventure witeguye. Nyine nabyo umubwira ngo buriya ereri bakoze Kongo ubutegetsi bwa Tshisekedi na FARDC ni ugufata umujyi wa Goma ukashyiramo abasirikare bangana kuri hafi 30,000 birenga na gu ugaba barabaza arenda intwaro utazabasha gukontrola. Uyu munsi akaba ari bamaze abaturage bo mu mujyi wa Goma babica buri munsi kuko urumva nubwo social media zabo zanika ngo umuturage yishwe ngo n'abantu ngo bitwaje intwaro kanga kuvuga ko ari wazalendo, ariko nawe uyoboye ko afite intwaro ari wazalendo cyangwa se izo FARDC ngira ngo n'ejo abarundi bashwanye n'aba FARDC umwe aturitsamo grenade ahantu bari mu kabari. Urumva ni ibintu byose bikurura insecurity. Iyo security rero niyo ituma abaturage batangira kureka amatinya abone muvere turamwaje mukadutabara ko tumerewe nabi. Rwose ibyo nibyo naguye ngo imijyi ya Goma na Sake ni imijyi itazatinda gufatwa. Umujyi wa Goma ushobora no gufatwa vuba bigatuma uwa Sake nawo uhita wivanamo vuba, bavuga ko na bundi buryo baba bafite. Uko harashwe mu mujyi wa Goma twumva ko abarundi bapfuye, ese baba barabashutse bagashyira ikigo cya gisirikare ahantu horoshye kuraswa? Oya buriya oya suva ngo nago ari ahantu haba horoshye kuraswa. Abarundi nibo baje imbere ya Sadeke bamera nk'abagiye kurinda umujyi wa Goma, urumva bafashe ahantu hari strategic. Ahantu hari strategic nubwo baba baranafashe nabo rero ntabwo bituma nabyo ntabwo byakura ko Mvuleto nawe yamenya aho ibirindiro byabo biherereye nuko baba babirasaho. Urose uko bafashe ahantu horoshye hapfa kuraswa, nuko aho bafashe hose wenda bitewe n'ubutasi bwa Mvuleto izi ahantu ibirindiro bigiye biherereye. Kuba rero babirasaho nabyo ni ibintu byoroshye kuba bahazi. Hari abavugaga ko ngo ibyo bibombe byarashwe na M23 byari bigamije gusenya imbunda ya BM. Ambo wenda nuko abantu bashaka kubihuza ngo ngira nibwira ko ntabwo M23 gusenya imbunda ari cyo cya mbere cyihutirwa buriya mu by'intambara, ahubwo icyihutirwa ni ukuyifata kuruta kuyisenya. Cyane ko nayo iyikeneye. kuko ibikenewe cyane. Ibikenewe cyane buriya kenshi buriya mu ntambara y'imbunda yakuzengereje ushakisha uburyo wayigeraho ukayifata kugira ngo uyirashishe uwakurasaga. Yego, Kuko muri akenshi na n'uwayikoreshaga nawe yabonye ko agiye kuyita abo niwe ushobora gusiga yangije. Niwe wasiga yangije. Ahubwo wowe icyo ukora urasa ahantu hose hashoboka, kuko urumva niba iyo mbunda irango biyemera aho ngaho ikenera ibisasu, ikenera ibisasu. Yego. Aho ushobora kujya gutwika ububiko bw'amasasu yazo nko mu bigo bya gisirikare ugafunga imihanda ku buryo batabona uburyo bayigemura bya bisasu ikoresha, Igasigara ari igisate kiraho. igasigaye kiri aho ngaho. Naho kuvuga ngo niyo bashaka kurasa exactement nago muri iyo sase nge nabibonamo. Ubabishwe na kiriya gisasu nubwo umubare utaramenyekana, ariko ni abarundi aba na ba FARDC, nta musade kurimo. Oya, abasadeke bari mu bari mu ba mbere, kuko ni mu birindiro bya sadeke nabo barashe no ko ubu bameze nk'abacecetse batarimo gushaka kuvuga, ariko urumva nk'abari mu bambiro ahantu hari ziriya mbunda zabo zirasa kure. Iyo batangaje ngo hapfuye ngo umugore n'umwana ngo umwana w'imyaka ngo 9 ari mu birindiro bya sadeke, Yego. urumva ntago haba habuzemo ko bagenderamo. Kereka Ariko niba ari kube indaya bari bahamagaye. reka indaya zifite izana n'umwana w'imyaka 9 mu kigo Oi, na none ntibyashoboka. ntago bishoboka, ariko kubera ko Sadeke imwe no minsi itorohewe kuko nirimo gushaka gutanga amakuru ya nyayo nyirizina. Yego. Urumva ikibazo gihari ubwabyo nk'umuryango nka Sadeke uri mu bukene, ufite ubukene mwino minsi. Ninayo mpamvu bavuga ngo ndabakwiye ngo naziranga ngo ingabo zabo muri Mozambique ngo kubera ngo ikibazo cya biji. Ingabo Noneho nziza naho zipfira muri Congo. cyane ntabwo bazizane, bazizane ni South Africa n'abandi, ariko ibindi bihugu nabyo bazazana. Ariko wajya kureba ukavuga ati nibatangaza ko hari abandi bantu bapfa wenda ba Malawi cyangwa South Africa birakurura indi polemike, cyane cyane ko mu bihugu byabo batorohewe Yego. bakamera nk'ababigize ibanga nyine. Aho birumvikana.
Reka noneho tuze kugaruka ngo Kabila yaba yagaragaye mu rugo kwe muri Congo. Nanjye nabikurikiye, ni amakuru arimo kuvugwa nyirizina, ariko sinzi niba hari confirmation wabonye ituruka mu muryango wa Kabila. Ariko Kabila asanzwe yicecekera. Kabila niyo nabwiye ngo Kabila aracecetse, ibyo bavuga byose ababireba aranabyumva. Uyu munsi kuba yaba ari we, kuba yaba atari we, njyewe ntacyo nabivugaho cyane, kuko nk'umuntu wabaye umukuru w'igihugu afite uburenganzira bwo kugenda akagaruka. Wanabaye inyeshyamba ahubwo. Wabaye n'inyeshyamba, ashobora no kwigumira niwe mu rugo akicecekera, urumva Tshisekedi aba amwikanga. Biriya ntibyaba bikorwa kugira babumva arebe icyo avuga. Nawe ni ikibazo, nuko bazabikora, ariko nazavuga azabihorera, kuko njyewe amakuru rwose nari mfite kandi yari yizewe. Kabila yari yasohotse mu gihugu ari muri Namibia, Yego. akajya ava Namibia ajya mu mirima ye y'imizabibu iri muri Afurika y'Epfo, afite uruganda rukora amave ariko ari muri Namibia, kuko buriya ni inshuti ya perezida ari uriya wapfuye, uriya perezida wa Namibia yapfuye Yego. ari n'uyu nguyu uriho, kandi afite ibikorwa by'ubucuruzi bikomeye muri Namibia. Yego. Reka tugaruke ku ntambara ikomeye y'amagambo iri hagati ya leta ya guverinoma ndetse na Kiliziya Gatolika. Nonese ko Karidinali yababwije ukuri, numva Karidinali yababwije ukuri, ababwira ko Kongo nta gisirikare ifite, Kongo ko kimeze nk'inzovu ifite amaguru akoze Mu mu ibumba, ibumba. cyangwa mu ibumba. Urumva Twanavuga Patrick ko ari n'ibyondo. cyangwa ibyondo, Patrick Muyaya nawe ashaka kumusubiza, ariko icyo ujya kwibaza aramusubiza ari minisitiri wa communication. Guverinoma itariho nabyo ni ikindi kibazo gikomeye, Ariko buriya koko ubundi avugira guverinoma yihita ariho. itariho nicyo kibazo kinakomeye. Buriya niho dukwiye no kubisanisha. Nari ndimo kureba ejo uyu mudamu uyu wagizwe minisitiri w'intebe Judith. yagiye kureba Rutundura. Rutundura yareguye ntakiri minisitiri w'intebe. Sasa urajya ku nawe nuraba minisitiri, yuko nurarahira Yego. murahura mu ruhe rwego. None ariko urumva ni cya Kongo irwaye nyine ikaneka ngo nouveau ministre ngo agiye kureba se premier ministre, nouveau premier ministre agiye kureba se premier ministre, Yego. araba nouveau premier ministre atararahira, uwo ngo ameze nk'igipapuro batarandikaho. Samara ukundi. Ko buri umuntu aba minisitiri wiwi w'intebe yamaze baramugena, ariko akanabirahirira. Koko nabonye amafoto bifotoje bari kumwe na n'umukebe banajyanye no kwa Kisekedi no kwa mama Gisekedi. Ariko buriya mu gihe atararahira ntabwo ari premier ministre, nta nubwo akaba atangira gukora n'izo ngendo za hamwe na hamwe. Buriya umuntu amaze kurahira nibwo atangira gukora consultation y'abantu yagira abaministre n'ibiki byose. Yego. Ariko urumva Kongo yirihuta, ni igihugu kirwaye utamenye imiterere yacyo. Ugira ibyayo. Kuri kujya gusura se bari kumwe na ba Bemba n'abandi bose bahuye bakajya gusura mama wa Kisekedi byo ni ibiki? Biriya byita gukeza mu Kinyarwanda cyangwa guhakwa, No guca amatazwa. none ibyo byose. Ariko icyo bibagiza ntago Kongo ntago ishingiye kuri famiye. Bihano ushaka kwerekana, bashatse kwerekana ngo ko IDPS yashinzwe na Etienne Tshisekedi, uriya ngo ari mama fondatrice wayo, nibwira ko IDPS idashingiye ku muntu, kandi yaba ishingiye ku muntu ntago ari Kongo ishingiye ku muntu. Yego. Kujya guhakirizwa rero ku mugore wa kuri nyina wa perezida uriho ubu ngubu, kugira ngo rero ko babona indi myanya muri guverinoma itaha, aho niho abakongomani babera abaswa nyine. Ni nabwo bwa mbere ngiye buriya nabibonye, mbibonye no ku isi hose, naho ndabona abantu bajya ku ngo guhakirizwa ku washinze ishyaka kugira ngo barebe ko babona amaramuko, Bashobora no kujyayo ariko ntibi bikagirwa ibanga ntibijye ku bikagirwa karubanda. ibanga. Ibyo byo byagirwa ibanga, kandi hagiye hajyaho umwe umwe cyangwa babiri, ntabwo hajyaho ukundi cy'abantu bose bangana kuriya Bari bahageze ku biro bya guverinoma. cyane rwose. Reka turebe ku rugendo Tshisekedi amaze gusubika inshuro ebyiri ujya mu gihugu Narwo cyo mu hanze Buyapani. mu Buyapani. Gusubika urugendo inshuro ebyiri nka perezida mu gihugu runaka biriya tubifate gute? Njye nabifatamo nk'ibintu bibiri. Icya mbere, mu Buyapani ntabwo ari ahantu horoshye kugendeka, cyane cyane nka Kongo ifite ikibazo cy'amikoro.
nubwo ari igihugu gikize gifite amabuye y'agaciro gifite n'ibidolari byinshi, ariko ku rundi ruhande urugendo rurahenda rwa perezida. Urumva nk'igihugu uyu munsi kidafite minisitiri, kidafite guverinoma, urumva niho rwo kiba cyaratoye ingengo y'imari, ariko irakurikiranwa nande? Ni abakozi batagira minisitiri. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ese mu gihugu we politiki iramworoheye gusohoka mu gihugu kirimo krize? Ibyo biroroshye? Urumva afite ari krize politike, na guverinoma nyine afite. Ibyo navugaga, abanyepolitike bamurwanya nabo barahagurutse barahari mu gisirikare, arimo aratsindwa. Ese nisohoka igihugu, ahubwo nisohoka igihugu kugarukamo byanyorohera? Nabyo kikaba icya kabiri. Icya gatatu ni ubukene bw'abaturage. Perezida arahora mu ngendo, twebwe abaturage inzara igiye kutwica, amafaranga amugendaho, inzara a déplacer de guerre muri Goma, i Goma mu nkambi y'abaturage, impunzi zibayeho nabi cyane. Ibi si ugusesagura umutungo? Wenda iki cyamuntu yasoreza ashobora no kuzisubika bitanamuturutseho, ari no mu Buyapani bumubwira ati ba witonze. Nabyo birashoboka. Reka tuze kugaruka n'iwacu mu Rwanda. Ubufaransa bwemeye Perezida Macron, yagize ati na Ubufaransa ntabwo bwagize ubushake bwo guhagarika Jenoside kandi bwari bubishoboye. Aya makuru ibyo yavuze ibyo ni n'ukuri. Wenda uko imyaka igenda iza, niko wenda Ubufaransa buzagera bukavuga ati noneho twemeye uruhare rwacu twagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi 100%, haba mu kwitegura no mu ishyirwa mu bikorwa ryayo. Urumva iriya generasiyo ya ba Francois Mitterrand na ba Jacques Chirac babiteguye, iyo yavuyeho yararangiye. Aba kuva kuri Sarkozy rero, ba Emmanuel Macron, ni abantu wenda bari bakiri bato cyane muri biriya bihe, ariko uyu munsi babona ko ntabwo bakomeza kwikorera ipfunwe rya ba sogokuru babo. Uyu munsi rero kuba Macron yavuga ati Ubufaransa buba bwarahagaritse Jenoside iyo tubishaka, byo byari gukunda %100. Nk'uko baje gushyigikira Interahamwe n'abatabazi mu cyiswe Operation Turquoise kugira ngo babone uko bahungisha, byari gushoboka ko baza no gutabara ahantu henshi Abatutsi bari barahungiye, bakashinga ibirindiro. Bari no gush bari bafite n'ijambo babwira Leta yari iriho yabatabaza, ati ibi bintu ntibihagarike cyangwa dukore gutya. Nuvuga ngo Ubufaransa bwari bufite inzira nyinshi cyane iyo bari gufatanya n'ibihugu bya Afurika nk'uko Macron yavuze, cyangwa se n'ibindi bihugu by'i Burayi, ariko ntibabikoze. Ariko nibwira ko Macron kuba yabivuze n'indi ntambwe nanone yindi Ubufaransa babuteye, barekonesa ko hari ibyo batakoze uyu munsi bishinja. Wenda ni mu perezida uzaza avuga ati noneho ngiye sabye imbabazi mu izina ry'abafaransa biteye ibi n'ibi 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 n'ibi. Turahita tubihuza n'ubundi na bene wacu b'Abanyakongomani bavuga Ikinyarwanda, bamwe bo mu bwoko bw'Abatutsi bari kwicwa muri Kongo uyu munsi, amahanga ari kurebera, n'ubundi hariho abafite ubushobozi bwo kuba bahagarika ibiri kubera muri Kongo. Ibingibi nitubihuza turabwira icy'amahanga, Oya birereka icy'amahanga ibyo Makoro yavuze. wundi ibyo yavuze amahanga yagombye kubireberaho, ni uko buriya muri Kongo hariyo amabuye y'agaciro, hariyo ubutunzi abenshi baba basahura bijyanira. Buriya aba bihugu by'Abanyaburayi navuga ngo ni abantu bikunda cyane. Nigeze gukurikirana ikiganiro kimwe barimo kubwira abantu ngo babwiraga Abanyamerika ngo batabaye muri Haiti. Urumva Haiti nawe ameze nabi cyane. Noneho mwaravuga se muri Haiti ni ubuhe butunzi buriyo? Hariya ya amabuye y'agaciro, hariyo peteroli, hariyo iki? Urumva bashaka gutabara ahantu hariyo inyungu, bavuga ati nidushora ibingibi mu ntambara ariko natwe turakurayo ibingibi. Muri Kongo rero kwako barimo gusahura amabuye y'agaciro n'amashyamba n'ibiki, kari akajagari kariho n'akavuyo niko barimo gusahuriramo. Baravuga gusa ariko ntabwo bashyiriyeho ibintu bikorwa. Ari nayo mpamvu abantu bamwe batangiye kubwira amahanga ati uyu munsi buriya bwicanyi burimo kubera muri kano gace, muri za Rutshuru na Masisi na Goma. Umunsi Muventura yafashe umujyi wa Goma, ntimuzasakuze kuko igihe cyose mwaracecetse namwe muzakomeze muceceke. Hari umuntu yababwiye ati muzakomeze muceceke nk'uko mukomeje guceceka ku bwicanyi burimo burakorwa. Urumva rero amahanga aracecetse cyane, ariko ngira ngo yari akwiye gufunguka,
nabonaga n'ikiganiro cya Perezida wa Repubulika yagiranye n'igitangazamakuru cyo muri Afurika y'Epfo bita SABC, Yego. asaba amahanga ko akwiye gufunguka u Rwanda nta ruhare rufite muri biriya bintu, ariko amahanga akwiye kuza gufasha abanyekongo kuva mu bibazo barimo, Yego. kuko nawe biragaragara ko ni nka jenoside irimo irakorerwa gahoro gahoro, ariko amahanga akwiye guhaguruka. Kandi ni ibintu bazi, niba impunzi zimaze imyaka n'imyaka oya, zaragiye barabizi cyane, zirakumbuye barabizi cyane, muri barabizi biriya cyane. bihugu byabo, kuki bamwe muri izo mpunzi bafata umwanzuro wo kujya kwirwanaho ahubwo bakitwa abateroriste? Oya, barabizi cyane, barabizi, amahanga ntacyo atazi. Reka tuze gusoreza kuba Kiliziya Gatolika binyuze muri Kardinali Obongo avuga ati, njye ndumva impamvu abantu bari kujya gufasha Corneille Nangana M23. Impamvu yabivuze nyine, nibyo nakubwiye, impamvu yabivuze ni uko Congo ni administration nayo, na leadership nayo, na gisirikare nacyo, inzego zose zirapfuye, inzego zose zirasinziriye. Uyu munsi rero umuntu agiye gufasha M23 cyangwa gufasha Nanga nta cyaha yaba akoze, kubera ko yaje gusanga nabo bafite kongera ubuzima, ko nabo bafite umwuka wo kongera Kongo ikongera igahumeka, kuko nibakomeza kuguma muri zone ya leta abona abantu barimo gupfa umusubizo, nta buzima bugihari, abantu bashonje bakennye. Aho Karidari yababwije ukuri, kandi byababwiye ni ukuri, ubuzima buri mu bice bya AFC M23 muri leta, mu gice cya leta nta buzima buriyo. Iri jambo rya Karidinali ntirifatwa nka mobilizasiyo? Oya, ryitwa mobilizasiyo, ariko ngira ngo abivuga ntabwo yabivuze mu rwego rwa mobilizasiyo, we yavugishije ukuri kw'ibintu uko ubuzima bw'igihugu abubona. Yego. Ntabwo yagiye ku ruhande ngo abeshye abakristo ejo bazahura n'ibibazo, yababwije ukuri. Ariko wenda ku rundi ruhande umuntu nyine yafata ko ari mobilizasiyo, ariko we abivuga ntabwo yabikoze nka mobilizasiyo, kuko Kardinali ntabwo ari muri M23 ngo aramobiliza abantu. Munyarwanda niwe wavuze ngo abwirwa benshi akumva bene, yubwo nyine abumva barumva. Abumva bumvisha icyo yavuze, ubwo rero nawe azagira ujijinganya ngo atinye kujya gufasha abandi kandi abifite muri yumva yabikora cyane rwose. Reka nkushimire, twayara amakuru yo ku itariki ya 5 z'ukwa kane, iminsi yanatujyanye ejo bundi no gutangira no kwinjira mu minsi ikomeye cyane ku Banyarwanda yo kwibuka abacu bazize Jenoside. Tuzatangira kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. Ikibabaje ni uko abayikoze bakayitegura bakayishyira mu bikorwa bakidegembya mu mashyamba ya Kongo. Usibye no kwidegembya, baracyanayihakana, barahakana ko itanabaye, ariko bagashaka no gukora inda ahubwo. Iminsi iyo iza iminsi uko imyaka igenda n'iminsi igenda ibibereka. Yego. Yabanywe iminsi ko ningwe. Twibutsa abantu ko insanganyamatsiko ari twibuke twiyubaka. Cyane rwose. Urakoze cyane, umunsi mwiza. Sawa, urakoze nawe muri